Ihore. None se urukumva uri kuribwa he? Urukumva uri kuribwa he? Ihangane. Ihangane. Uruka hano. Uruka hano nyine. None wewe ntabwo uri kumbwira indwara urwaye, ntabwo uri kumbwira ukuntu urabizi nta mituweli dufite, urabizi hano ngaha mu mudugudu baraduhiga. Mama yarapfuye afata ubwe ngo tugomba kwicunga tukirera. None wewe uri kwigwaza, ubizi ko nta mituweli ufite, wakwihangana. Nose urwaye iki? Nose urwaye iki? Nose igiti? Giti? Hari ubwo wigeze usambana? Nabikoze rimwe gusa. Wasambanye nande? Na mushiki Akadomoro. None mushiki wa Akadomoro nimwe mwararyamanye, ukeneye kujya tujya ku bihe bitaro. Mushiki wa Akadomoro rubimenye. Mushiki wa Akadomoro uryamanaga na bahakora, akaryamana na bakimena. Ubu ngubu niba waranduye ko sida batayivuraga, ubu ngubu ushaka kugira ngo bigende gute? Ko ni ngo narakuburiraga ukanga, rubanda nta jambo ngiraga. Rubanda ndi kukumva. Ntacyo ndi bube. Ntacyo uri bube ngaho umuryame aho ngaho. Yari rimwe, ntabwo sida ijya iza umuntu abikoze rimwe. Nose mwambaye ubusa, ntabwo mwikingiye? Mwarikingiye? Kwikingira bombo irabiha yirishije gashashe. Sawa nyine ngaho none nimba yarakuryoheye ngaho mikuryohere. Uruje nakora. Ariko nje kuba kano kanya naririnze ngama hari nasamba nuko nzi ko bitaryoha. Rubanda kubera ibyo ujya kuntera umusaraba ukarera umusaraba. Mama aje gupfa yavuze ngo iki? Rubanda wowe ushobora naho gusambana byo bitumye kuko Rubanda ndapfuye. Rubanda bakubitwa n'inkuba. Uri umuvandimwe utagize icyo umaze, ni gupfa urubyumva ukaba kuza kumfasha. Areka neza bana we nimutereze kuno kukurenzereza nkajya. Areka neza murana bana murana bana bana bana. Rubanda naramaze wakanyago kugira umuvandimwe wiwe umunyabarundi abanyujije kwa muganga ngo narasambana. Ibintu byose ni wowe biteye, ni wagiye mu busambanyi mugisha inama. Wagira ngo nawe nagusambanaga. Ndanira amazi kanyagwe. Akira. Ayo mazi niyo ndi bunywe. Akiranye. Kandi wanyu. Sawa nyine. Rwanda n'amazi mugakunda. Waje kubwira Chantal wowe ko bakadomoreka gusa akakuzanira amazi. Ko nta mbaraga mfite ngo nywere. Ibyo bintu ntabwo ari. Uzi ya ndirimbo bita murabeho ndagiye. Kagenda ubukwirira. Yewe ubaye iki? Inozi zirandumye ndi gutaye. Inozi? Hano sabaga miki buri kinozi? Yewe dore ngizo, dore ngugu umurongo. Ubu zigufata hariya hejuru hose. Hazakwishemwa. Yampaye. None se kuri mungu kutavuyemo? Utavuyemo. Aho nazuha. Uzi ko nawe zakwica uri kureba naho nta maso. Urukona aho uhagaze urukona izo zagutondagira. Yampaye. Ahubwo ni mwowe uruhagaze. Ntabwo bagiye mukadudu mwa. Napi ntazi. Yampaye nkawe. Ugira mugisha. Reba hariya hose reba ukuntu biri kuzamuka biriya ni ibisekurume. Wabonye hariya. Iyo uza kugwa hariya wari guhita upfa. Naduka ufite iwangu tujane ngo umpe imite nta. Uduki? Mbese wari ukunsaba inkwi utavuze iby'intozi uri kunsaba inkwi. Wego wari ninsubiramo urukumva zatazinye. None wari waje kurikirana? Naje gutaha. Ubusa umuntu muzima aje gutasha ahantu hameze gutya kutagiye mu bitarisi. Kandi dore hano harimo umwasi wari gwaguyemo. Gure niwo gwaguhuruduye hariya gurinda gwaguta mu ntozi ngo ngurugutasha. Wamfashije niba ari uturi iwawe watwagenda ukangwana nanjye bazareba ikindi kintu ngukorera bigahingana. Ubundi se nyobewe ko arimo mu mare n'ibiti mwene nyokajemo ntabwo wamufashe kuntemera igiti. Nase ubu ngubu ndaja kwiba koko igiti bimarira. Nibyo wanyu none se iyo mirimbo yanyu mugiraga ubu iyo uza ukankorera umubyizi kuguha igiti ngo ujya gucana byari ibintu bigoye. Kugira ngo mwene nyoko yirwe mu bitari byanje ari gutsindaguza. Mbese aho gutsindaguza azi yuko buriya cyari kitari kitamenze. Mama aragiye aduhaye inama arapfuye. Aragiye aravuye ati bana banje muzagende guca. Aho kugenda guca uja mu busambanyi. Umbabarire. Umbabarire mana yanjye. Getir. Getir. Sinabikubwiye. Sinabikubwiye. Umbanyi agera hano. Mudutabare Gitifu arapfuye. Gitifu arapfuye, Gitifu arapfuye. Umva mukomere. Baruwa. Komera. Bitemwa. Agira rugo. Nase munga bayi. Sinari ndi kukubwira. Wa Gitifu binarimo. Bana ya. Agira kwa muganga. Nta mituweli dufite. Umwana yagiye arasambanya. Asambana nawe umushyikira akadomora. Agiye amuteye sida. Ibyo ngibyo byihoreye wana. Hamagara abatabazi baze kujyana kwa muganga. Oya have. Ibi ni iby'abapfu bapfuye. Rubanda! Enda nkore. Ihutire nkwerekane. Umurasha ntabwo urapfa wowe. Yumva. Tuje kwa muganga. Umva. Hamagara abatabazi ariho. Nose hari ingobyi ninde usigaye urayibika? Sinumva se baranyeretse. Hari hepfo kwa baranyeretse. Ntabwo baduhereza ingobyi tutarishyura mituweli. Gitifu aradupfanye. Muze mutabare. Urumva nkwerekere. Kajungu. Karekezi yose. Karekezi. Karekezi yagiye kare, tuzi ko ari umucuruzi. Fata aho ngaho, nanjye fata hano, dutere tumujane. Uyu muntu ukora aba muzima? Ataba muzima se? Abaganga barasana zana amazi hano tumuhe. Ariko uzi ko nimugoroba ari gusohora amaraso? Ntose uhita umujyana kwa muganga? Yabyaye. Yabyaye igihwini. Kajungu, wamfashe tukamujyana kwa muganga, wamfashe igira ruguru maze mwongere. Uhita nkwerekeye ubundi ibitaro byatwegereye. Aya uwo muzigazi nkaguca ariko. Gira tugende, ariko none napfira hano ngaho, uramuhamba wenyine. Ariko nawe yaravuze ntabwo azasubiramo. Azasubiramo, usibye ko harimo nabagira nkabwe ni abaturanyi. Buri uzi ko mbarara mutanze no ku murenge bakamufunga. Uzi gutsinzurisha amareta kuze kuntu babihanuraga. Uzamubabarire. Zamubabarire sa, usibye kuvuga ngo ntabwo nigeze nshaka kubakurikirana. Buriya uzi yuko buriya kariya gasambu mutuyemo nari kuza nkabimura nkabata ku gasi. Ibyo ujye murabimenyaga. Ese wamfashe? Wafashe, ndagufashe se? No gufasha ibiki? Uri kubona ndi mu gitari? Nanjye ntema agati kamwe se. Ubundi wari kwatashe ndokuzanyemo ko gisa. Kure nagize ngo Wagize ngo iki? Nagize ngo nzi nshake mudu. Udukwisa udukwere no tugwaye. Mbese ugira ngo wajyaho nta ntekaga? Ntawe ntekagara. Abana baje ntabwo bakeneye gutasha, bo ntibaza bakazitoragura. Muzirirwa mwasamye ngo ibyakanyuranyire muzagire byanyu. Nta soni. Ziguru kumva wowe hari ikintu ugiye kumfasha. Ubundi kunkura mu ntozi. Ejo bundi ko waje nyine, impamvu nge nkukuye muri izo ntozi kwari ukugira ntaca hano ukubyumva neza, hagira umuntu wagusanga wapfiriye hano bavuga ngo ni njye wakwishe. Ariko n'ubundi nta n'impamvu, nta n'impuhwe nakomeje kubagirira. Ejo bundi ko wanyuzeho igitoki cyanguyeho, ntiwagiye harwo wigeze unantwaza ko bisa. Muzamuragira umutima mubi, murangiza muvuga ngo wama se wama. Hari ibintu by'ibintu bihabaga mwabicucuma. Ahubwo ninajya gusanga hari uwaguye hano uzakonzongera no gukora anjye ageraho. Awe rero wajya ntawe muvuka n'umwana pe, njye ndi kubireba nkumva. Humura humura, turagushaka kwa twagira uratuke rubanda ushinga ntabwo wanabyora. Ubundi murabari bamiki Maze igiti. Terura tugende. Karemeye nk'umupfusi. Ayo mabase washyira mu nzu. Aya mabase ibimene ko barabyo bari kushaka hino. Mana naramuhuriye ara. Oya, soko zamara uko zishyire ku ruhande nzazireba. Oya, ibyo amazi nzazireba. Ahubwo ziriya kadoza zaba ari abakobwa. Oya, si umukire si ngo ni umukire, ngo abantu 100 bari ku mutwe we, ngo nawe uziye kujya bakaza kujya ku biryo bya saa sita. Nta kibazo, nta kibazo. Kuba tukiri imbwa ntabwo twabyiteye shaje, umunsi umwe tuzagura natwe. Kadomo. Nawe twagutunga. Kadomo. Gutonga na bite? Gukomera. Komera. Komera cyane. Gutonga na bite kintu zino saha? Ikintu cyambabaje ni ukuntu natumije uburayi bwangahe. Hariya twicaza ku isahani turi abantu batanu. Arangije nyuma yaho aravuga ngo gusajyana ko ni gusajyana ngo n'ingagi. Batanu mwese abashaka gasane kamwe. Izajya Imana, ariko nanjye kubikora bino byose mu bugeni, ariko uzakwifuriza nabi ni uzakubyangura agapfuta ki. Kari igisambura. Kivugwa. Kare uburwayi buza si wagerane wagerane. Sigoro kubasa. Aho uzi ko wakwimenya. Weho niba urwaye wakwitozwa kujana. Aho ukajyumva ubu ngubu waba wandi kuruhira ikiko. Ese umuntu umugagwara nk'umwana. Abantu bose bagenda bari kumuseka. Ko n'abaturanyi bari kuguha urw'amenyo. Weho niba tuguhera. Asikekare. Njerwa ubwo. Je n'ubundi niba kitakije je wenyine. Ego sha! Ninira kumubyimba sha! Ninira kumubyimba kandi nawe wawe napfa. Ntabwo nzaza guheka iwawe kazi uzabibona. Wabonye ibintu nansiye, wabibonye? Kandi ejo bundi turamutabara. Bihorere, bihorere. Nawe ziba. Ndi imbere y'Imana, ntabwo nzaza guhamba kwa Venansiyo. Fata ngaha tugurane rero. Wakwimenya ukamenya ko nta kivuriro ufite. Nyir'urupfu rihorere hanuka. Fata ngaha komeza kutavuza mu matwi. Munseke munkwene. Muhaca amazamu mutanuka. Tujye gutaha turanyura he? Watukashe iwawe nta nzira ufite. Tukagenda papiri yanga byagenda gutya. Sawa, simenya ko umuntu ari gutabara mukanga kanzi. Seka sa seka. Seka kanzi. Ariko kajya umuntu. Noneho twahuriye ku isahani, hari uwo twahuriye ku isahani atari turi ku kazi, yavuze ngo n'ababuze yo kurya. Baje baraye. Kadomo. Rero katumva. Ihorere, dore uzi ko dufite ubu kumva imyiteguro y'ubu. Uzabuze ucurira bene mama isuku niko yahindutse. Ahubwo ikintu nshaka ngo ngushinge, sibyo, cyangwa ngo uzamenye ibyo kurya n'ibyo kunywa, sibyo, umenye ngo abantu bariye banyweye ntabizi ibyo kurya. Yego ko mana kumbimenyere no kumjyana nabisize njyana nabi nta kibazo, ariko umenye ko twoze ngiza Uyanjye twarabanye inshuti yanjye, sibyo, ntabwo nakuri ko ibyo turagukoze. Ariko burakanze nkubwiye uzi kuja mu bintu kiri mu munsi wose bakubwiye ngo ni ugufasha. Akadomo byihoreye, sibyo, reka ngende n'ikazi n'akadomo bari gusezera gufunga. Bakavunye ngo naye ndi gufasha ko nyuma uko nyuma bihindutse. Sawa, nawe ko nyine uzazinduke, sibyo, wakire bari abantu. Wanyera agapfukamunwa sinubwo turabakoresha. Sawa, tukajyana. Sawa, urakoze. Rusa wadufasha. Ego sha museke sha kandi namwe bizababaho. None waruntu. Umva. Kanzi bazi bari kwiruka kanzi. Dome. Giti. Gitifu. Ku mutima utahagaze si yapfuye. Mwana we. Giti. Giti. Ubukwe bw'ihe byawe byarangiye. Kaje ngo ni wawe umwishe. Umwishe. Ntabwo ni wowe wari umwishe. Zebaho. Wa muhungu ni cyo umwishe ko kubireba. Giti. Gitifu. Umva ruba uyu mwana ni we hazize. Iyo mushaka kwa muganga ki? Umbabarire. Umbabarire. Rubanda. Ruba wagarukira aho wagaruka. Giti. Byarangiye yapfuye. Kaje ngo bikubarwaho. Rubanda wa. Urenga ngaho. Umbabarire amahoro. Giti. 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 Eiga mana.